icyo bita gupfukama biri napfukamiye imana sinapfukamiye aposo yongwe bishop gafranga ibyo yavuze rero ntabwo yabeshye ubundi uje ubona abantu bose bajya kuri za YouTube kwiyamamazaho bene abo bameze nka padiri naho imana wawe ndijya numva ngo ni padiri naho imana niba ari padiri niba ari Muvumiye Kugahera Iriya Mbwebwe. Tubwire kuri Cedric. Izo ni imbwebwe zo mu mashyamba ziba zibwenjagurira iyo ngiyo. Hari abantu biyitirira Kristo kandi bafite ububayi bobo bwo mu mutima bwo mu mwuka. Kuko ntamuzi nawe atananzi, nawe yanamvuze atananzi. Niba ari n'uwamutumye amubwire ko ari imbwebwe zabwenjaguriye umuntu zo mu mashyamba. Sasa mu supermarket umwambiye kwamba namupenda. Ehe. Napenda akazi zake zote, nkunda akazi kiwe, nkunda uburyo yiyaminiya. Yes, kubarimo kurikirana Big Town TV ku isi hose, reka tubanze tubasuhuze, tubahe ikaze muri Big Town TV. Icyo mugomba gukora ni ugukanda subscribe, mukaba muri kumwe na Yo Bobak T hano kuri Big Town TV. Every day, every minute, every hour, and even right now, gahunda ziracyakomeza. Twongeye twahuye na Apostle Claude, ngira ngo mumaze kumumenya abantu batari bakeya mu Rwanda. Claude duherukana... ashize igihe gitoya cyane ariko intambara zatangiriye mu kiganiro twagiranye ari gusubiza Yongwe amubwira kubijyanye na Salongo reka kwanza tubanze tumuhikaze ibindi byinshi maza kumenya kuri camera za Big Town TV Pastor Claude ikaze asante sana bakti kasuze abakurikirana Big Town TV nabankurikirana bakora subscribe kuri Big Town TV hanyuma bajye hirya bakanda kazogera kari hejuru gato bagaruke bakore like n'ikigahandi kiganza bakubite ikiganza hanyuma abo tugendane mu rugendo tugiye kwerekezamo amazina ni Pastor Claude manifeste PS ngo rero ibisigaye reka mbabwire ngo Imana yo mwijuru ibaho umugisha kandi mbifurije ishya n'ihirwe buri muntu wese tugiye kubana muri iki kiganiro bakurikirane bumve ikirimo ufatanyije n'Imana ni he PS uheruka gutanga fatanyije n'Imana PS meruka ntabwo arije PS Imana iherutse gutanga aho gusige witanga fatanyije n'Imana nuko PS ya Poso Yongwe na Mutabazi habonetse PS yuko duhura tukabumwe tukaba tuganira buturu umuntu umwe nyuma ya zagara zari za nta kibazo gihari ese nicyo kibazo rufutanye na Yongwe bak turabizi neza wigeze umbaza kubya Salongo umbwira ko Salongo yavuze ko yakica za Poso Yongwe ku muhanda mvuga ngo Imana iri hejuru y'ibintu byose mvuga ko abapfumu mvuga ko imyuka mibi hari so aho niho parapara zari zatangiriye rero ariko zararangiye kuko je nemera Imana sinemera abapfumu nanjye nemera gukora kw'Imana nkemera ko Imana ishoboye byose rero ibindi bisigaye byo Imana niyo izi buri kimwe cyose ubushize duherukana wibatiza ukihereza izina cyangwa title yo kuba pastor wa Salongo uracyari umupasteri wa Salongo oya ndi pastor w'abantu bose nabari mu byaha nabari mu buraya nabari hehe bose bazaza ahubwo jewe niwanyereka aho bari nkajya kubabwiriza nuko ari covid yabiteye ubundi akabaye nkora ibiterane nkajya kubwiriza ubutumwa bwiza ari nkamenya agace k'indaya nkajya gukubita igiterane hanyuma nyuma ya covid dusenga imana covid igende nyuma tuzakora ibiterane kuko buriya nakabaye njyana nk'igiterane mu mujyi wa Nyamata nkavuga ngo abasambanyi indaya abapfumu bose bari muri aka kare ka Bugesera mwese muze mwihane murokoke nimumara kurokoka mu bakristo banje nta kibazo umupasta yarapfukamye twabonye amafoto amashusho uri gufukama ukarambikwa ibiganza na n'umupasta mugenzi wawe iki ngiki gisobanura iki ku mupasta nkawe Poso Yongwe rero ntabwo buriya ni umukuru biravuga ngo ujye wibuka igihe warambikwagaho ibiganza n'abakuru uriya ni mukuru rero Apostle Yongwe ni umuntu mukuru ni umuntu w'Imana yimitswe kuba bishop yimitswe buri Apostle Yongwe yimikiwe amavuta ageze kurangaya kuva mu bupasteri akagera mu pastor reverend akagera mu bishop akagera ku bwa apostle urumva rero hari amavuta Imana iba yaramugiye imusukaho kandi ni byiza kumenya umukuru kuba abakuru biravuga ngo ujye wibuka igihe warambikwaga ujye wibuka igihe warambikwaga ibiganza n'abakuru
none wari wakoze icyaha kugira ngo upfukame bakurambike ibiganza bagusengere hari andasabaga umugisha hari umugisha tuba icyo bita gupfukama biri napfukamiye imana sinapfukabye aposo yongwe kuko buriya bibiri yavuga ngo amavi yose azapfukamira imana indimi zizagira ziza indimi zose zizahimbaza imana amashyo yose azakomera yazakomerwa imana rero napfukamiye imana kugira ngo noneho imana irebe iri mu ijuru zagaragara za parapara zari zihari mvuge ngo mana dore nciye bugufi umuntu rero guca bugufi nago baguca bugufi ndumva ari ibyo ngibyo ikibazo nyamukuru cyari ikihe ikibazo nyamukuru bakiti sinshaka kubisubiramo byari byatambutse kugira ngo ubwo nawe warabibonye muri za kamera muri za channel zitandukanye nawe hari ibyo wabonye ariko ikihari nuvuga ngo kwa sababu ninajua ya kwamburiza ari wa Tanzania unajua mswali unasema ya kwamba kilicho na mwanzo labda kiwe na mwisho kwa kuwa kulikuwa na mwanzo uliotokea kuna kitu kilichotokea mwanzoni lakini baadaye mzozo ulitoweka ulimalizika ndio maana sasa kilicho na mwanzo labda kiwe na mwisho rero ikigira itangiriro kigomba kugira ni herezo rero hari herezo ryiza nta bibazo bigihari hagati yanjye na poso yangu ibintu bizima okay inyuma yangaho ibibazo byaje gukomeza ari byinshi ariko still reka tugaruke kwa salongo umubona gute bitewe nibyo wari wavuze ubushize ko salongo afite imbaraga yongwe agomba kubyemera salongo reka tumureke reka tumubwire ngo imana imusange kuko yasanze sauli akeza kwitwa paulo yesu yasanze sauli aravuga ngo sauli ndenganyiriza iki hanyuma Sawuri aravuga ngo urinde mwami nkakuramya. Urumva? Sawuri aravuga ngo urinde mwami nkakuramya. Rero reka tuvuge ngo Yesu ashobora byose. Muri saga y'amagambo hahise yazamo undi apostle witwa Mutabazi. Ho bimeze gute? Nta kibazo gihari. Kwa Mutabazi nta kibazo gihari ariko buriya abantu twese tukuye kubaha imana tugakunda Yesu tuka ibintu bituma abantu bakorera imana byo nibyo bintu bya mbere tuba twifuza twese kuzageraho nicyo kintu cya mbere kiba gikenewe nabonye na Bishop Gafaranga arimo kubagirira inama aravuga ngo numurengwe niwe utuma muvuga bino byose mukora ibintu byose n'icyo wasobanura kubijyanye na nibyo Gafaranga yigeze kuvuga Bishop Gafaranga ibyo yavuze rero ntabwo yabeshye kuko iyo umuntu atakimenya iyo umuntu kuko umwanya wo kuvuga Yesu no kwamamaza ubutumwa bwa Yesu Kristo ahubwo twari twagiye kwamamaza amazina y'abantu no kwiyamamaza ubwacu aho twavuze Yesu Kristo rero ni byiza ko tuvuga Imana rurema Yesu wapfuye akazuka rero nibwira yuko ibyo byose Kristo ari we banze byo kwizera rero reka bwire buri muntu wese ngo hirya y'ibibazo hari ibisubizo inyuma y'umuntu aba hari uwundi rero imbabazi z'Imana n'igikundo cyayo kira imbabazi z'Imana ziracyari ku ntebe kandi Yesu Kristo wapfuye akazuka aracyari kumwe natwe twese mu izina rya Yesu nago byarangiriye angaho ahise azamo undi muntu witwa Cedric angaho kuri guseka reka nkubwire umuzi iki yavuze iki Cedric? Cedric njyango arabyumvishe. Rero Cedric naramwumvise ge simuzi. Navuze ngo ubundi ujyubona abantu bose bajya kuri za YouTube kwiyamamazaho. Bene abo bameze nka Padiri Nahimana, wa wundi njya numva ngo ni Padiri Nahimana, niba ari Muvumiye Kugahera iriya mbwebwe. Urumva rero imbwebwe zose ziragenda zikishyira kuri za YouTube ujya wumva rero abo sinabura kubatandukanya na naho Imana ahubwo ni ukubana namuvuze ndamwamamaje iyo mbwebwe tubwire kuri Cedric nakubwiye abantu bose bajyaho bakiyamamaza bakagira ibintu byose bidashinga bitabyina ntaho batandukanye n'uwitwa naho Imana uvuga ngo abantu barapfuye kandi abantu ari bazima abantu banahari rero bene abo ngabo ni imyuka mibi ihubwo yo mubire ni imyuka mibi yo mu mashyamba rero bene ibyo biba mu mashyamba bene abo ngabo bose n'ababa bigereranya bene abo ntitwabura kuvuga ngo Imana y'u Rwanda Imana rurema Imana isumba byose Imana y'u Rwanda bene abo ngabo bose Imana ibarenze impinga
Bena bibarenza urugo kuko ntabwo babashinga bena bo ntibashinga niba banabyina izo ni imbwebwe zo mu mashamba ziba zibwesha kuri iyo ngiyo kubera icyo mwita imbwebwe urumva buriya umuntu utazi umuntu utagira gatondagira akajya aho akavuga ngo bwebwe bene abo ngabo rero bose urabagenda bene abo ngabo bibiliya yavuga ngo bene abujye batera ubugongo ahari nuza nigeze kumva uvuga ngo harimo ubujura bwa matora ibi byo bimeze gute Ese uwo yarivugiye ngo yari umujura ngo yibaga amatora akivugira ngo yajyaga mu tubari akajya kwicara imbere y'ameza y'abantu biyishyuriye y'amacupa abantu basigaje bakagenda then uwo ngose uba urumva yewe navuga n'iki nawe simuzi sinanamubonye bene uwo ngubu bene abo ngabo bose rero babavugira iyo ngiyo kuri za YouTube babimikiye kuri za YouTube bakajya kwimikirayo bene abo bameze nka ba bandi bajya babwenshagura kuri za YouTube bari mu mahanga iyo giye mu bukristo se harimo ikintu cy'ubumayibobo mu bukristo hari abantu bitwa ngo ni abakristo kandi hari abantu biyitirira kristo kandi bafite ubumayibobo bwo mu mutima bwo mu mwuka rero iyo umuntu adafite adresse iyo umuntu adafite ahabarizwa niba umuntu atari umugatulika ntabo mu dive ntabo umusilamu ntabo umukristo wo mu rusengero runuru ahubwo akagenda yitira ngo ndi umukristo njyewe ndi umuntu uyu ngo ndaguciye ubwo se umuntu uza guca korode ujya kuri YouTube mwaciye korode urumva atandukaniye na padiri naho Imana ariko nawe ni umukristo nk'abandi izo zose ni imbwebwe izo ngizo ziba zigiranye izo ni za mbwebwe ziba zitifuriza abanyarwanda ibyiza bo bose kubera icyo uhakana ko ari umukristo ntabwo muzi wowe ushobora kutamuzi ariko abandi bapasta baramuzi asengera iwabo maze kubona amagambo yavuze nihutiye gushakisha kumenya ninde mushumba umushumbye hanyuma yaho naje kubona umuntu wamusezeranyije mu bukwe mvugana nawe yitwa Bishop Karemera w'i Kanombe itoro ni living word ndamubaza umuntu witwa Cedric uramuzi ati reka abaza no kumuyoberwa ndamubwira umuntu umeze gutya arambwira ati hari uwo nigeze gusezeranya ariko byo kumufasha ati maze kumusezeranya ntabwo iyo yasengeye hano ntiyanasengeraga hano namufashije gusa kugira ngo akore ubukwe atari ku bundi ntabwo ari umukristo w'itoro rya living word nese bite ati yaba yarerekeje ahantu aha atari kamakuru ufite naho ntiyagize mbaza naho yerekeje sanga naho ntibamuzi rero umva ubwo se umuntu nk'uwo udafite urusengero abarizwamo umuntu nk'uwo udafite ahasengera kuko namubara gute urumva ko bene uwo namwita ko ari mayibobo wo mu mwuka kuko urumva ntafite aho abarizwa ntafite asengera arajya kuri YouTube ngo ndaguciye korode ndaguciye ndagutenze kuri YouTube ndagutenze rero bene abo ngabo bose ntawe atandukanye kuko mu ishyamba habamo ibisimba bitandukanye habamo za nyiramuhari hakabamo inkende hakabamo ibiki hakabamo inshishi hakabamo n'intozi rero mu ishyamba ibikoko byose byo mu ishyamba ntabwo wakumva ibivugira mu ishyamba byose ngo bihe agaciro kubera iki uhagereranyije n'ibikoko byo mu ishyamba none se kuri YouTube njyewe sinzi YouTube nta cyicaro igire mu Rwanda ngo mbe nagiye kubaza nti ese umuntu n'uyu witwa Cedric ubu se urumva cyane YouTube iba muri Amerika urumva niba ari Los Angeles muri Amerika YouTube ntibarizwa rero urumva wese ajya kuri YouTube akavuga ibyo ashaka rero urumva ukubwiye ubusa umusubiza ubundi nakubwiye ngo kuri YouTube niho abantu bajya kwiyimikira niho abantu biyitira abayobozi kuri YouTube niho bajya kugira kandi badafite ibyo bayobora ugasanga ibintu nk'ibyo rero njyewe ntabwo naterana amagambo menshi n'intuze ahubwo n'uwo ni umwanya mba ntajya muhuye aka kanya wamubwira iki muhuye nande Cedric aya ntabyo guhura nawe nshaka bibaye ngombwa mugahura namugira inama namubwira ko yashaka umubyeyi w'umwuka w'umukozi w'imana akamurera mu mwuka kuko nta kinyabupfura agira muri we nta kinyabupfura agira kuko ni umuntu ufite ihamuka ryo mu mwuka afite ihamuka ryo mu mwuka rero umuntu nk'uwo ngo urumva ko
akeneye kurerwa akeneye kurerwa akeneye gushaka umushumba umurera akeneye gushaka itorero hanyuma yabona yamara kubona itorero umuyobozi w'itorero akamurira mu mwuka kuko nta bunyabo nta kinyabupfura gira kuko urumva niba avuga ko yavuye ngahitwa gatunga za rukomi yongwe muri Nyagatare adafite ahaba ajya gushakisha mu tubari akagenda kicara ku meza aho umuntu amaze kunywa icupa cyangwa fanta agahita yicara kugira ngo yitinze mu tubari so urumva rero bene uwo nguwo aba yafite ihahamuka ry'ubuzererezi muri we nuvuga ngo yabaye inzererezi mu mwuka inzererezi yabaye inzererezi mu buryo bw'umubiri abari inzererezi nyuma Imana imugira neza imuha umudamu rero kamubwire ngo Imana izamufashe n'umudamu we ahubwo agira umushumba umurera agira itorori murera rimushyire mu buryo bw'ubujyanama bamugira inama inama z'urugo kugira ngo azagire amahirwe kuko yaravuze ngo gukora gasenga utagira urugo ngo ananiwe n'umugore ngo ujye sinavugana ahubwo reka mubwire ngo Imana izamufashirize risi ya wiwe bashakanye hanyuma azagere ku ntego kuko adivorosheje nkuko ntazadivorose nkuko nadivorosheje niyo mugisha agiye mwifuje muri mu bindi byose kuko Imana izamuha urugo rwiza zubake neza zabyaraheke kugira ngo agire azagire iterambere rirambye ariko hagataho yabanje gushaka umuntu umugira inama mu buryo bw'umwuka kuko yarahamutse mu mwuka nyuma y'ibobo mu isi y'umwuka Okay nimba uvuga ko ari mayibobo umwuka kandi afitaho abarizwa nimba aheruka gukora ubukwe afite itorero yakoreye ubukwe afite umupasta wamusezeranye ari mu Katari mu Katar mucungaji ariye funga ndo wayake nilijaribu kumuyita nikamuuliza je kijana ambaye anaitwa Cedric uriye funga ndoa yake pamoja na mke ambaye anaitwa Alicia ni mushirika wako ni muamini wako akaniambia amna alikuja tu akaniomba kufunga nikamwafungia ndoa baadaye akatoka hakushiriki na sisi sio mushirika wetu kwa sababu hatujui yuko wapi sasa unasikia urumva rero ko uwamusezeranyije yambwiye uko atari umukristo waho ko yamufashije gusa kugira ngo amusezeranye ariko atari umukristo wiwe rero urumva kugeza ubu niyo mpamvu nkubwira ngo ni mayobo wo mu mwuka ndiyo nimbekubari lakini umeongea kwa Kiswahili hapo kuna watu ambao utakuwa umewachanganya kidogo hebu turudi kwenye Kinyarwanda hamna shida ngo byari bimeze gute afite aho asengera afite aho yakoreye ubu nta hafite gute kuko giye nkimara kubona ibyo natangaje ku kinyamakuru kitwa Mavuta TV reka tukivuge n'ubwo tucyamamaje nacyo nihutiye kushakisha uwo muntu ni muntu ki abarizwa hehe ninde mushumba wiyo ninde muntu byibuza atega amatwi kugira ngo amwumve sanga rero wamusezeranyije yitwa Bishop Karemera w'i Kanombe ni umugabo w'Imana ni umugabo ucisha make ni umugabo ubaha abakozi b'Imana nsanga rero arambwira ati ntabwo twaramusezeranyije ariko ntabwo ari umukristo wo mu rusengero rwacu kuko ubwo nashaka kugira ngo Karemera abe yamuhamagara amugira inama byibuze sanga rwose umukristo wiwe niyo mpamvu ituma umwita niyo mpamvu navuze ko ari mayibobo wo mu mwuka hari abantu benshi usanga bazenguruka hari imyuka yo mu kirere nuvuga ngo bibiri avuga ngo ntidukirana n'ibifite imibiri n'amaraso ahubwo dukirana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere rero urumva bene abo ni imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere iyo myuka yo mu kirere urumva ko ari za mayibobo zo mu kirere ntabwo bishobora kumukomeretsa akavuga ngo mu bishop n'ari mu apostle yamvuze nabi yanshyira urubanza kandi ntabwo byemewe nasanga bitemewe azahere ku magambo yavugiye ku Mavuta TV hanyuma agira ibyambaza nasanga byari byemewe kuba mvuga ibyo yavuze azaze hanyuma ambaza ibyo namusubije nta kibazo gihari kubera iki abantu bakunze gusubiramo divorce yawe urumva nyine buriya byarabaryohe ahubwo nibakomeza kuyivuga cyane nabo bazayikora kandi divorce ubu ni si ikintu cyiza ntabwo divorce wayishimira umuntu divorce ni urupfu mu rundi ni rwo rupfu rwa mbere kuko rwa kabiri rwo barenzaho umuntu igitaka rero divorce ntabwo ari ikintu cyiza kandi umugabo umuntu umwe yaravuze ngo ntugaseke ngo ntugaseke umugore utazi icyamwiciye umugabo umunyarwanda niko yavuze ntuzaseke umugore ngo nta mugabo afite utazi icyamwiciye umugabo rero reka mvuge ngo kuko atazi icyateye iyo divorce akwiye no guceceka iyo ndirimbo akayikura mu kanwa ke rwose akareka kuyitekereza ibintu nk'ibyo rero reka mvuge ngo kuko ntamuzi
nawe atananzi nawe yanamvuza atananzi niba ari n'uwamutumye amubwire ko ari mbwebwe zabwejaguriye umuntu uze mu mashyamba kuko yewe kirazira kujya kuvuga umuntu kuko hari umurongo barenze yarenze umurongo rero iyo umuntu arenze umurongo nyakwa umukuru w'igihugu wacu ajya kunda kuvuga ngo hari umurongo utarengwa urabyumva neza rero iyo umuntu arenze umurongo hari umurongo kera abantu bajyaga baca abana bakina muntu uze ngo renga uyu murongo ngo nuburenga ngo renga uyu murongo ngo nurenga uyu murongo urabufite ibibazo rero hari umurongo utajya urengwa umurongo wo kujya gutuka umuntu kuri YouTube ukavuga ngo ye divorce ye uriya sinakica nawe uriya tungwa na chapati uriya rerere uriya ni muntu uyu sinakica nawe ndamutengeye kuri YouTube tenga bya chapati bya chapati bya chapati chapati buriya nizo zamutunze kubera ko yari ntiyagiraga iyabajyaza kugira amahirwe nyuma abona umugore umwemera niyo mpamvu rero yashatse yavuze chapati nizo zamutunze ariko chapati ubundi no kumutunga sinzi kwa nazibonaga kuko chapati ubundi zirubashwe kuba zirya nubwo jyewe nta nayirya ariko kuba zirya ntacyo bitwaye chapati zirubashwe ntabwo urya chapati yarinze abona amafaranga yo kuyigura yaba ari umugabo okay umugore we nago yababara akavuga ngo se kubera iki banyinjije muri muntambara zabo z'amagambo wanamuvuze n'izina ngo harya yitwa umugore we yaramwivugiye ku kinyamakuru kimwe cyitwa amavuta tizi yaramwivugiye nyuma bashyiraho ni foto yiwe yitwa ngo Lisia urumva rero ntabwo arije wabumuvuze niwe wamwivugiye ntabwo arije wabumuvuze ni foto ye bayishyize ku kinyamakuru okay uyu mugabo Cedric nago mwabonana nago mushobora kwicarana ahantu hamwe muganire nk'abakristo nk'abakozi b'Imana kuko jyewe ndi umushumba w'akabari akaba ashaka kuva mu byaha akeneye kuva mu byaha njye nkaba ndi umushumba namwakira rwose namwakira nka namukasoringa nkamugira n'inama ntacyo byaba bitwaje rero urumva kandi ikindi mubwire ngo umwana nk'uwo utaca bugufi ariko bigaragara ko nta ubundi iyo umuntu abuze uburere bwo mu muryango bw'ababyeyi akabura uburere bwo mu ishuri akabura uburere bwo muri sosiyete nyarwanda akabura uburere bwo mu mwuka wera urumva bene uwo nguwo nti ni hatari yes inama wamugira nonaha nimba ari bukurikirane kino kiganiro inama namugira nonaha najya avuga ibyazi ajya avuga ibyazi kandi ntagashake kuko nk'uwamubaza ngo yinjiye mu bya Yongwe na Mutabazi na Korodate urumva ni amakosa mabi cyane kuko uramutse umubaje uti ni iki cyatumye winjira mu bya Yongwe na Korode baraguhamagaye uragenda warabahamagaye banga kukwitaba bite so urumva rero bari babita ba nyirakazitereyemo nyirakazitereyemo wari bwabone akanyu wari bwabone isazi iza mu muriro ikagurukira mu muriro yagira mu muriro hanyuma ikibatsi kikayikubita uriya rero ni nyirakazitereyemo okay message kwa Yongwe message kwa Poso Yongwe ndamukunda ni umugabo w'Imana Imana imuha umugisha kandi mubwire ngo akomeze umurimo umuhamagara Imana yamuhaye hamwe nanjye na Poso Mutabazi n'abandi bakozi b'Imana bose muri rusange nitutagusari tuzasarura Pawulo niko yatubwiye rero ni abagabo b'Imana Imana ibaha umugisha kandi nanasabe Poso Yongwe na Mutabazi bazahamagara uwo mwana ngo ni Cedric bamuganirize kuko afite ihamuka ryo mu mwuka kuko nibo yavugiye mu kinyamakuru niwumvise yarabavugiye bazamuganirize kuko bamubwire ngo wa mwana we hari umurongo utajya urengwa hari agati katurirwa rero kuko yabavuganiye rero reka mbasabe babari bo bazamuvugishe njye sinkeneye no kwicarana nawe urakoze cyane aha Asia urukundo ruracyahari ako pagiti ushaka iki pagiti Asia ni mutoto wa Mungu kamwifuriza igisibo cyiza ahubwo kizarangira ryari pagiti nikirangira uzajya gusaba oya ahubwo ndabasuje abasilamu bahabwa umugisha mbifuriza igisibo cyiza kuko niba twicarana mu manama se iyo tugiye mu manama turicarana tukaganira nta mpamvu nimwe rero ndeka mbabwire ngo abasilamu nibubahwe Imana ibahe umugisha Asia nawe nahabwe umugisha mu gisibo mwifuriza igisibo cyiza kandi umugisha w'Imana ukomeze kubabaho muri byose urukundo rucyari rwinshi bagite ibyo tubyihorere okay Shadibu Shadibu ntabwo muzi
So ndumva ibyo rero nabo reka musuhuze abo bose reka mbifurize umugisha w'Imana. Isaga y'aba pastor n'icyo bayivugaho kuko haje Mutabazi, haje we Cedric, haje ni benshi cyane. Aba pastor aba apostle baba benshi kandi ni bivugwa hanze hani byinshi cyane n'icyo wabivugaho. Cyo nabivugaho nuko nuko twahindukira tuka ubwami bw'Imana bugatura muri twebwe tukareka kwimika ikizira kuko biravuga ngo ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaza ahera h'Imana ubisoma byitondere rero ibyo byose nibyo nibwira ko tukwiye kuvuga Yesu Kristo tukavuga kwamamara kwa Yesu Yesu wabambwe Yesu wapfuye akazuka Yesu wazuye wazuye Lazaro Yesu wakijije abarwayi Yesu wirukanye abadayimoni mu barwayi Yesu wakijije ibibembe Yesu kize Yesu tanga urubyaro Yesu kiza sida Yesu kiza diabeti Yesu tanga ubwenge tukavuga Yesu Kristo kuruta ibindi byose numva icyo kintu natanga binama hanyuma tukigisha abantu kugaruka kwa Yesu ko ari ihame ridakuka tukava muri ayo matiku ntabwo amatiku ari meza. Ni irihe tandukaniro rya mayibobo w'umwuka na marine w'umwuka? Mayibobo w'umwuka na marine w'umwuka? Marine nzi ko mayibobo w'umwuka marine wo mu mubiri. Cyangwa urashaka kuvuga mu mwuka no mu mubiri? Bisobanure uko ubyumva. Urabona mayibobo wo mu mwuka ni umuntu ugera ahantu akavuga Yesu ariko adafite umubyara kuko Yesu Kristo Bibiliya iravuga ngo tuvuga ngo Imana Data Umwana n'Umwuka Wera urumva uwo mwuka wose umwuka uturuka ku Mana wabyumvise neza noneho rero umwuka uturuka ku Mana niwo mwuka utuyobora twese niwo mwuka uyobora abakozi b'Imana ntabwo wagira umwuka w'Imana rero ngo ujye kufatanya n'umwuka w'ubuzererezi rero urumva iyo umuntu adafite kubaha muri we iyo umuntu adafite umushumba umushumba iyo umuntu adafite umujyanama w'umubyeyi mwuka bene uwo nguwo ntabwo watinya kuvuga ngo ni mayibobo wo mu mwuka. Example kandi sinayikubwiye se example nka Cedric ntafite umubyeyi wo mu mwuka yagira umubyeyi wo mu mwuka ntabwo yari kuvuga amagambo nkariya kuko yari kumenya ko hari inkoni ziri mu mukubitwe zo mu rusengero yari kumenya ko umubyeyi ari mu bwengo ariko wa mwana we hari ibintu wiharaje byo kuvuga kuko urumva Cedric rero nta torera abarizwamo nta mushumba agira numvuga ngo n'umuntu uraho niyiragira ikicyura mu isi y'umwuka. Murakoze cyane mu gusoza n'icyo watubwira. Mu gusoza icyo nababwira nuko Big Town ndayikunda sinshikariza abantu gukora subscribe no gukanda kukazogera hirya hariya harakazogera hanyuma no gukora like hanyuma barusheho kuzamura Big Town TV kugira ngo babone amakuru yizewe y'umwimerere adafite ivumbi. Imana ibahe umugisha. Ikindi uwankenera kugira ibyo ambaza arambura kuri Prince 257 8151 597 Prince 257 8151 597 Ikindi reka nsaba abantu ngo birinde za zagarazagara birinde ihangana n'abantu kuko jyewe uzambona ku ikinyamakuru wese nsubiza mbasubiza umuntu wamvuze ntabwo sindahangana umuntu ngo mvuge umuntu gutyo gusa kirazira
yensubiza uwavuze uwambajije niwe nsubiza rero mbwira abantu ngo nibahagarikiraho vita imeyisha asante sana na wewe munga wabariki mari popote mulipo mukiangalia Big Town mubarikiwe sana neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu uwe pamoja nanyi mahali popote mulipo dunia nzima amen. Amen. Bakite ngusare nimero zanjye uze kuzishyira kuri zipininga. Zivuge kwanza na kibazo. Eh nime zisema. Eh umesha zisema. Eh nime zisema uzipininge. Hakuna shida. Eh okay. Tutaziweka pale chini. Eh hanyuma ariko bagite nwa mituro vuge ba mituro. Eh vuga ba mituro bagite. Isha bari guhe kabisa. Unaniombea sadaka? Eh sadaka waikupe kabisa ni ruksa. Asante. Wachinipa sadaka nitakwambia bagite nimebarikiwa kupitia Big Town. Yeah. Asante sana ubarikiwe sana. Yeah. Watangazaji wote wa Big Town. Yeah. Na wa cameraman wote pamoja na managing director kiongozi mkuu wa Big Town Bakti yeah. Na wewe ubarikiwe sana. Amen. Asante sana. Until next time, this is Big Town TV. Ciao.